Hey ladies, byuki mwiriwe neza nizere ko meze neza aho muri hose ni umushyashya nongeye banyita Nickie ngo ikaze mu ryango mugari w'ibyuki byuki squad mu ryango ruri on point. Welcome back. Uyu munsi rero nkuko mwabonye kuri title ngiye kubasangiza amwe mu makarite cyangwa se ibyiza biranga umukobwa cyangwa se umudamu w'ikerekezo, umudamu uyubaha, umudamu wa vision, wa mudamu wa muntu ubona hari umudamu mu buzima bwawe ubona akavuga ati ndifuza kuba nkawe. Uko byenda kose ntago uri bubure mo kalite eshatu cyangwa se umunani wa mudamu afite muri zigiye kukubwira umudamu w'icyerekezo rero cyangwa se wita high value woman sinzi kuna bi translating mu kinyarwanda mu ijambo rimwe. Please in the comment section niba wadufasha kumenya high value woman mu kinyarwanda bitubwire muri comment section ese wowe wamudetermina gute. Mbere yo gutangira rero nagusaba entera kwa subscribe, please do subscribe kugira ngo ugire updated igihe cyose na uploadinze video nshyashya, nagusaba kandi akazogera kare kurande kwa subscribe kugira ngo ujye ubona video zanjye byihuse. Sinagenda rero nagusabye nkurikirane TikTok, Instagram, Snapchat at Nickielifestyle. Tudatinze rero reka dutangire video. A high value woman rero ni umudamu ikintu cya mbere kimuranga nuko arikunda kubera ko ibintu byose bitangira kuri wowe ijya kurisha ihera ku rugo nkuko umudamu rero wa high value umudamu w'icyerekezo, umudamu twese twifuza kuba we, umudamu uri parfait. Navuga ko perfect is an illusion ariko reka byibura tugeze kuba 80% ry'umudamu nimbwa ngo wuzuye abantu bavuga ngo gusenge kubyo nabifite ngo ngende umudamu cagase nagucagase ariko hari umuntu ubonuka ukamwiyumvamo, hari umuntu ubonuka avuga ati ni inkuru ndashaka kuba nkuriya muntu. Abo bantu rero ikintu cya mbere baba bifitemo nuko abayikunda kwikunda kubera ko utikunda ntago abandi babonye ko ukunda, utikunda ntiwakunda abandi kuko ntago ushobora gukunda umuntu utikunda buryo utikunda ntacyo urakimushaka kwikorera, utikunda nta rugo wakabaye wifuza kuba umudamu w'ikerekezo cyangwa gore umugore, yes, umugore w'icyitegererezo. Horo ya kabiri, umudamu w'icyitegererezo yitaho cyangwa se umukobwa w'icyitegererezo muri rusange yitaho kubera ko ibintu byose I hate to say it ariko apparence physique nicyo kintu cya mbere buri munsi mura mbivuga, nicyo kintu cya mbere umuntu kubonye akujijaho atarakuvugisha, ataramenya uko witwa, ataramenya aho uva, ataramenya ibyo ukunda n'ibyo wanga, arabanza kukujisha kuko akubonye ese uragaragara gute inyuma. Donc umudamu w'icyitegererezo agomba kwitaho kubera ko iyo wiyitaho, iyo usa neza birakorohera kwinjira ahantu henshi, hari ahantu henshi I hate to say it ariko uyu umuntu asa neza hari ibintu byinshi biguhesha utabona. Urugero, you guys, nabaha ingero nyinshi na mukanya bimbayeho umunsi ubwo nakora akazi kanjye umunsi ka buri munsi ahantu nageze mva abantu babanjye kwinjira ariko barandeka ndinja kwako nagiye you know meze nk'umuntu kuko witeguye hagiye ntabwo mvuze ngo uhore witeye makeup kuko nanjye nta makeup nisize izi makeup nzisize ngeze mu rugo ngiye gufilma video ariko ugende umusatsi wasokoje umeze neza skin yawe you know imeze neza wambaye neza wambariye aho ugiye imyenda iteye ipasi igukwira you know igukwiriye you know bya bindi by'ibanze nibaza ko hari na video basobanuriyemo. Donc umudamu rero w'icyitegererezo agomba kwitaho umunsi ku wundi, ntihazagire umunsi n'umwe usohoka mu nzu uvuga uti ngize umuntu duhura nawe nagira ipfunwe. Iyo niyo feeling ya mbere mbi ibaho guhura n'umuntu wangize ukavuga ati kubera iki duhuye uyu munsi. Jya buri munsi uhora umeze nk'aho ugiye guhura na wa muntu ushaka kwimpressiona kubera ko biragufasha mu bintu byinshi utatekerezaga. Indangagaciro rero cyangwa se trait yindi yerekana ya gatatu yerekana umudamu w'icyitegererezo, umudamu w'icyitegererezo yiha agaciro kubera ko iyo wiha agaciro ntago usikinga validation, ntago wicara utegereze ngo baze kumbwira ibyo bambwiye aba aribyo ngenderaho byibura amasaha abiri ngo mye amasaha abiri nashira ngo bongere bambwire ibindi aba aribyo ngenderaho cyangwa se umunsi ku wundi. Umudamu w'icyitegererezo yumva ko yihagije, umudamu w'icyitegererezo yiha agaciro, agaciro ni umuntu kiha iryo jambo
ni papa akunda kuri tubwira cyane nawe ngo yaryumvishe kwa kuri muzehe wacu Kagame ariko koko nibyo agaciro no muruki ha yuti ha agaciro nta numuntu ushaka kwagaciro kuko abandi bagendera nyine ku byo wiha no kuko witwara ni witwara nk'umuntu nyine wa makeya ni witwara nk'umuntu wa fake n'abandi bazafata nka fake ariko ni we have value ki agaciro nka kumuntu uhenze sinzi uko nabivuga cyangwa se umuntu w'agaciro umuntu we have value nabandi byo bazagenderaho niko gaciro bazaguha ntiwumve ko ngo agaciro ukabona ngo kubera ko let's say a typical woman hari abantu kobwa benshi bumva ngo gukora ko abagabo benshi bamvugishije ngo donc ngo mfite agaciro ngo ndi mwiza ngo ibintu byacitse ibintu byaza gute umukobwa w'ikitegererezo umugabo yaba yakuvugisha utakuvugisha yaba yagize gute agaciro kawe urakazi already iyo uza agaciro kawe rero umukobwa wiha agaciro alimita access abantu bamugiraho naho bizagufasha gusettinga boundaries ko hari ibintu bitagukorerwaho wowe hari ibintu utiha utemera mu buzima bwawe bizagira ubuzima bwawe easier kubera ko bizatuma abantu bamenya ibyo wemera n'ibyo utemera noneho umuntu akaza mu buzima bwawe yiteguye gukora ibijyanye n'ibyo wemera kugira ngo mube hamwe kwiha agaciro rero se nicyo kintu navuga ngo cy'ingenzi cyane mu buzima n'ibindi by'ingenzi ariko agaciro burya ni ikintu gikomeye ku buryo iyo utakaje agaciro ni nkaho ntacyo ubusigaje na ubusigaranye iki nta kintu kimwe usigaranye agaciro kararenze nibaza ko twese nicyo duharanira kugira agaciro kandi agaciro ntagara ko abantu baguha bo hanze agaciro nako wiha wowe noneho akabantu baguha bikabinyongera kubera ko ibintu byose agaciro abantu baba baguha bo hanze wowe utakiha biba ari impfa gusa kuko uhora widutaho uhora ufite ipfunwe kuko ntubwo wumva utabikwiye yes point rero iranga umugore w'ikitegererezo ya kane umugore w'ikitegererezo agira ubumuntu kandi akagira ubugwaneza ibi ni ikintu abantu benshi tudaha agaciro ni ikintu dufata for granted cyangwa se nkaho ntacyo kimaze ariko ni ikintu kimininga ikintu kinini kubera ko iyi si hatabaho umuntu iyi si hatabaho ubugwaneza yabiri useless kubera ko abantu umwana umubyeyi ntiyakwita ku mwana we umudamu ntiyakwita ku mugabo we umugabo ntiyakwita ku mugore we inshuti ntiyakaringa ku nshuti yayo abavandimwe ntibakaringa hagati yabo kubera ko nicyo kuba umuntu bivuze kuba umuntu rero ntabwo ibintu byose biherera mu kuba uri mwiza mu kuba wambara neza mu kuba wiha agaciro mu kuba ugira gute binagaragara mu kuba interactinga n'abandi bantu ese abantu around you cyangwa se abantu muba hamwe ubana nabo gute umunsi kuwundi cyangwa se umuntu uri mu ubona uri in need wabyitwara mute ubwo nibwo bumuntu kumva ko nibufite gutanga ari ibintu wagira nk'umuco kuko burya umuntu utangara nahabwa nibi nawe uravuga ariko ukagira ngo ni story ariko yutanga ubona n'imigisha kubera ko ntago Imana ishobora kuza ngo iguhe imigisha ufite igikapu cyuzuyemo ibintu byashaje utagikoresha bigicaye aho ngaho navuga ngo ariyo migisha wicaranye wowe utagikoresha ariko uhaye undi ashobora kugukoresha ukamubera umugisha donc Imana rero ntago ikunda abantu bagundira bagunyira ibintu imigisha batagikoresha donc ni muri rusange nabyita nk'imigisha ariko ni mu buzima bwa buri munsi ureba cya kintu ese ni iki ntakoresha ese ni igiki fite naho umuntu nawe kikamugira akamaro kuba kind rero ni ibintu byiza cyane kuba compassionate ni indangagaciro nziza iranga umugore w'ikitegererezo kubera ko n'abandi bari gukundira abantu baravuga ngo hari saying uvuga ngo uzavuga bisigara aho ngaho uzakora bice mu gutwi bive mu maso bitakare byibagirane ariko uko umuntu watumye feelinga uko umuntu wakoze ku byumviro bye ni ikintu kizahora kibukwa kubera ko sentiment ni ikintu gihoraho ibikorwa abantu bakora bikibagirwa amagambo aravugwa amagambo akibagirwa ariko iyo umuntu ujya gukora ikintu kikagukora ku mutima kwa kuntu yagukoze ku mutima
ntago uzigira ubyibagirwa nanduvuga ngo ibintu yankorese ntizigira byibagirwa kubera ukuntu byatumye feelinga muri wowe donc rero umudamu w'indagaciro ibintu umudamu w'icyitegererezo agira ubugwa neza kandi akagira ubumuntu trait rero ya gatanu iranga umudamu w'icyitegererezo agira confidence cyangwa se agira ikizere ari yizera ikizere confidence ni ikintu niho ibintu byose bihera ni ibintu byose bihera kuko utizeye naho ndi muri kwizera guys sinzi niba muri kubona ko ibintu byinshi nitwe biheraho kugira ngo umere neza muri societe cyangwa se ugaragare neza muri societe una feeling neza muri wowe bigomba guheraho kwigira ikizere rero buri bimwe mu bintu bizatuma ubu umudamu w'icyitegererezo kubera ko hari ibintu byinshi bizakurinda kuba uri confident bizaguha confidence nyine yo kuba ambitious ugakora bya bindi abandi badakora kubera ko wizeye kuri capable ko niba runaka ibyera bigezeho nawe wabigeraho niba bitaranakorwa ariko ukaba wumva muri wowe amaboko abiri amagura abiri amaso abiri amatwi abiri n'ubwonko bungana k'ubwonko bwawe bungana wabishobora you go for it kubera ko confidence navuga ko kwitinya niwe mwanzi w'iterambere kandi nibaza ko iterambere riri mu bintu bituma umuntu ava ku rwego rumwe akajya ku rundi nibaza ko n'abantu benshi abadamu benshi twibonamo nuko hari ibintu umubona muvuga ati ngenda ashaka kuzaba nkawe ashobora kuba ari umupolitician ari afite position runaka avuga ati ngenda ashaka kuba nkawe yaba yaritinye ntari kuba yarabigezeho ashobora kuba ari umukozi w'umudeje w'ikampani runaka avuga ati iriya kampani ishaka kuzayobora nanjye cyangwa se nshaka kuzayobora kampani nk'iyi nk'iri ayobora yaba ataritinyutse ngo ajye mu ishuri ahaguruke abaze ikibazo ahatumva ajye gusaba akazi bakamwimeje yongera asubireho kubera confidence ntabwo abageze ahagera ibi byose ama example ndi kuba hano kugira ngo wumve ukuntu confidence ari ingenzi mu gushepinga umuntu uwo ari we cyane cyane umudamu w'icyitegererezo wa wundi ubona uvuga ati uriya mudamu she's doing it right the right way kandi nange niho nshaka kugira ikiranga umudamu w'icyitegererezo cyagatandatu umudamu w'icyitegererezo agira standard cyangwa se agira nabyita iki umurongo ngenderwaho cyangwa se ibintu ngenderwaho cyangwa se principe nabyita nk'ama principe mu kinyarwanda nazita mu kinzuko nabyita mu kinyarwanda ariko ni bya bintu uvuga uti bigomba kwemeza gutya bigomba kuba bimeze gutya ntabwo nshobora let's say kujya mu kazi kampemba munsi y'ibihumbi 300 izo akaba ari standard yawe let's say bishingiye ku mashuri nize kuri experience mfite ukavuga uti iyo ni standard yanjye aho rinda it's on a professional level yenda mu buzima busanzwe aravuga uti ntago ushobora kuza mu rugo iwanjye cyangwa se ushobora guhura uri murambwira ikintu turimo turaganira aho kugira ngo nkomveke cyangwa se tuganire nk'abantu bakuze utangire untonomere utangire umugire gute ibyo iwanjye nibikorwa zikaba ari standard zawe ukavuga ati ngewe hari umuyenda umugabo utarize nta kintu twavugana kubera ko nta kintu twaba tuganira bitewe n'uko ngiye nkunda abantu ba stimula intellectual man n'ibiki akaba ari standard zawe standard rero navuga ko ni nka boundaries ntabwo ari boundaries standard ni ibintu ngenderwaho standard ni umurongo uca ukavuga uti sinshobora kujya munsi y'aha hejuru y'aha yego nakwirukanka nkajya ariko munsi y'aha simpajya kubera ko naba ngabanyije standard zanjye naba niminimije naba ngiye ku nabita gute naba ngiye kwica ibyo niyemeje kandi bidakora muri faveur yanjye ikintu rero kidakora muri faveur yawe nta mpamvu yo kugitaho umwanya aha ni handi usanga avuga ati abakobwa benshi dukunze kumera gutyo ukavuga uti ngiye mfite ngeze imyaka runaka abandi barimo barashaka ngeze ndashaka ukaba wari uvuga uti ngewe umutipe utarize ntacyo twavugana umutipe umeze gutya ntitwavugana bikarangira ushatse umunyonzi ndabitavuze ko abanyonzi batiga ariko wenda umunyonzi nyine uri munsi umunyonzi navuga ko abanyonzi ndabubaha ni akazi kabo ni kariyeri yabo ni ibiki ni ubuzima bwabo batunze ariko aha ni mu rwego rwo kumvisha ko wavuye ku mulisansiye uramanutse hejuru ujye ku munyonzi utazi no kwandika izina rye aho ngaho rwose uko byagenda kose ntabwo uzigera wishima
ntago ngiye kuvuga ngo kategori koma niko bizagenda ariko ubirebye neza ntago ntabyishimo kugira kuko uba wari waramanutse cyane ku bintu wewe wemeraga ku buryo uho abantu benshi usanga aho rafite regre kubera ko ntago akora ibyo akoze ntago byemeye ngo n'umutima we yabikoze nda kubera pressure society cyangwa se kubera pressure yiwe yumvaga avuga ati noneho nashaka ubu ngubu karandagiranye birabaye ndagumiwe baya anyway nuko byo yari example kugira ngo mwumvishe ko standard ni ingenzi kuko standard basigwa mu murongo ngenderwaho ibyo gukora n'ibyo kutakora kandi bigatuma uhora utumbereza imbere kubera ko biragu challenging kugira ngo umitinge za standard wihaye ukavuga ati ngiye hari ubuzima you know visualize imbere nshaka kuzabamo uko bizima none nashaka kuba muryamye ugomba gukora ukagira gute donc ya standard navuga ko ni nka barumuna ba goals kubera ko nibyo bitufasha kujya ku goals zacu duhereye kuri standard twihaye tudakora ibintu bidusubiza inyuma ugasanga you know nta nyungu tubifitemo karite rero ya munani iranga umudamu w'icyitegererezo nuko ahora igihinga ahora ashakisha ikintu kimuteza imbere intellectuellement mu bwenge bwabo bwenge bwo mu ishuri cyangwa se ubwenge bwo n'ubwenge bwo hanze kubera ko bimufasha kuba ari updated guhora ari updated guhora akajyana n'isi ahigeze ni hahandi umudamu w'icyitegererezo impamvu akeneye iyo kalite nuko biramufasha mu bintu byinshi hamwe ushaka kumva amakuru yikumva yenda ngo muri Amerika ngo ibivejuru byaraje nibyo bisigaye bitegeka muri presidency muri White House from nowhere munatangiye akabivuga akarigimenta gakubitaho amarigimenta akavuga ati nikimenyime ni byagenze gutya iri ntambara irimo iraba mu Burusiya nkubera ko ibivejuru byashukanye na Putin birashaka kwica Putin ibiki agakubita ikintu cy'ikinyoma hariya yudasoma udakurikirana amakuru utazi ngo yenda Biden yakoze ibi nibi ushobora guca ukabyemera you know kujya ucisha mu gasoma ugasoma amakuru ugasoma ibitabo ugasoma you know ibintu cyane biko interesa ariko nanone ukagira nka connaissance generale ku bintu biri bya rusange kugira ngo nugera ahantu bakavuga ikintu ntuzamere nkigize nk'indebe ry'icyaha ngaho you know ridafite icyo bari maze ryashyizemo amavuta nta kintu rigikora basi nuko utabuzi what's going on like the whole thing ariko ushobora kuba uranumva yewe ushobora no kumva wagira utyo ukaba wumva hari icyo utumvishe ukaba wanabaza aho ngaho niho umuntu agenda amenyera kuba curious ukagira amatsiko you know ukagira inyota kumenya biri mu bintu bizagufasha mu bintu utanatekerezaga mu ka situation ukajya nk'ahantu wahura n'umuntu mukaganira ijambo tumwe tubiri muvuga klima mugira mute ukahana contact ejo n'ejo bundi ugasanga ni contact kugira akamaro ukaba wamukuraho akazi ukaba wamukuraho opportunity ukaba wamukuraho yewe n'amakuru runaka yakugirira akamaro ndakora umudamu rero w'icyitegererezo agomba kuba ari cultive kandi akaba ari ibintu bihoraho n'uvuga ngo narize ngiye muri sansiye ngo kandi nakamaze naramaramaje ngo wange namubonye ndavuga ngo abakobwa bageze mu rugo bavuga ngo wange namubonye ubu sinkirushya gusa mu ntagikaraba donc ugomba guhozaho kubera ko ibintu bihora bisohoka twizi ntambara y'isi ya mbere twizi ntambara y'isi ya kabiri ariko nk'intambara y'isi ya gatatu nk'iri kubaho ntahantu twayize kuko ngira ngo bazatangira yenda niba naye dekara nk'intambara y'isi bazatangira kuyigisha twe ntabwo tuzasubira muri primaire kuyiga donc ni ibintu tugomba gusoma kugira ngo tumenye uko byagenze ese biterwa n'iki ese bizarangira bite donc ya tugomba rero guhora turi cultive kugira ngo tube abadamu b'icyitegererezo umudamu rero w'icyitegererezo point ye ya cyenda nuko umudamu w'icyitegererezo yubaha umubiri we mu rwego rw'uko umudamu w'icyitegererezo ntaryama cyangwa se ngo atume umuntu uwo ari we wese amukoraho kuryama cyangwa kuryamana ngo atume umuntu uwo ari we wese amukoraho kuryamana n'umuntu n'ikintu kiri abantu benshi babifata nk'ari ibintu bisanzwe nk'aho ari igikorwa kera abantu bajya bavuga ngo ni nko kunywa amazi niho kujya gute ariko ni ibintu uko umuntu agenda akura ni kugenda wumva yuko unasobanukirwa ko ni ibintu biri vaste bifite ubundi busobanuro bifite n'izindi attachment twe tudahari tuzi biri un peu
spiritual biri spiritual kuryo bavuga ngo iryamanye n'umuntu ufata imikoshi ye yose ukagendana nayo niba yenda ngo afite bizakarande niba afite ibiki ugasanga ibyo bya karande byose ugasanga umuntu uryamanye n'umuntu wari ufite business ibintu bya bigenda neza ejo bwacya business yawe igahomba igishoro cyawe kigashirira naho uri wizeye amafaranga yenda no umuntu bakakwirukana umva ibintu bikakubaho kwati ibintu bivuye hehe uta nta muntu wahemukiye nta muntu wagize gute ngo uvuge ngo ni karma yaje from nowhere ibyago bikaza ntumenye aho bivuye kandi akenshi ugasanga bituruka mu bantu abantu bagenda baryamana nabo nyamvu rero kuryamana n'umuntu ni ikintu umukobwa cyangwa se umudamu w'ikitegererezo agomba kwitondera akanabifa valeur kwako ni ikintu cy'agaciro you know iyo uryamanye n'umuntu mamuhuje umubiri ntabwo mamuhuje umubiri gusa mamuhuje na soul n'ibiki byanyu mwamukoze nk'aliya donc umukobwa rero cyangwa se umudamu w'indangaciro amindinga abantu aryamana nabo kugira ngo yirinde imyuka mibi n'ibindi byose bituruka no kuryamana n'abantu benshi batandukanye point ya cumi iranga umudamu w'icyitegererezo umudamu w'icyitegererezo agerageza gukosora no gukora ku miterere ye umunsi ku wundi imiterere ye ntabwo mvuga ngo imiterere yuko uteye inyuma physically ndavuga imiterere personality uko uteyemo imbere nk'umuntu kamere za kamere byaki bya bintu uvuga ngo let's say nkanjye buri munsi nzakaga ngo ngira umushiha ariko ni ikintu nkoraho ni ikintu ndi aware of icyambere ugomba kuba aware of your flows warangiza noneho ugatangira kuzikosora ukamenya uko uzimanaginga kubera ko personality yawe ni yiplayinga ikintu kinini mu buzima bwawe ni hahandi niba ntabwo nshaka kuba umudamu w'icyitegererezo umuntu wese duhuye mushihura ntabwo nshaka kuba umudamu w'icyitegererezo ikintu cyose kitagenze neza haba ari ku kazi boss akambwira nkatangira nkabamukubisa umushiha cyangwa se umuntu nkorera mu rugo yakoze akantu gatoya nkatangira nkamushihura donc ya umudamu w'icyitegererezo agomba kumenya uko managinga imiterere ye uko managinga za kamereze kubera ko nta muntu uri parfait ariko nanone ntago ari byiza ngo nuko nteye ngo nimufate gutyo cyangwa mu byihorere ngo kamere umuntu ngo ipfa ingeso ngo ipfa na nyira yapfuye iyo ni imigani itazagira aho itugeza muri ahisi igeze kubera ko nta muntu wifuza kudilinga n'umuntu ashaka guhinduka cyangwa se kugerageza byibura no guhinduka cyangwa se ngo nemere ko afite kamere mbi donc umudamu w'icyitegererezo amenya kamere ze mbi noneho agatagira you know kugerageza kuzihindura kandi koko akabishyiramo ubushake ibintu byose birashoboka donc ya guys navuga ko rero izi nizo trait cyangwa se qualité icumi z'umudamu w'icyitegererezo indangagaciro umudamu w'icyitegererezo tubwire muri comment ese wowe ninde umudamu w'icyitegererezo kuri wowe ese no kubera iki umwita umudamu w'icyitegererezo mu buzima bwawe ese ni izihe qualité wamubonye umubonaho muri izi ngizi icumi twavuze ese ni izihe naba nibagiwe bumva zakabaye ziranga umudamu w'icyitegererezo nazo so mwakoze cyane rero kubana nanjye my like ni wakunze video subscribing and utara subscribing till next time guys ndabakunda cyane nahuta mugende mube abadamu b'icyitegererezo nanjye nicyo nifuza kubacyo.